Uchimara natwika angahe angahe me ayo fite nanga eh fitanga fitigite ani ma senga ni time ni bewaka kose mane senga na nabo zire mu buto bwa senga ni bewaka ubu uzi kugyanga gere hani ibintu nakoze ako mane no reka zikire bya nabyo genda gukubita amafaranga dongera gice cyicu ako mane rundi uyu waje fite gahunda mwana je naje fite gahunda ya nyayo z'ibihumbi mirongo itanu yumbi mirongo itanu yo kwa mirongo itanu akumva mukiri wowe bugiye nzamukwesha wiyishyura amafaranga reka ngwere ajye nayo nasize kuri tuko kashe reka mbanze ngende mbikuze nite ngaho eh uhita ugaruka iminota icumi ndahita ngaruka umwe ba umutegeto so gutinda tukenera imyaka tukenera imyaka tukenera imyaka Kuna kujataji. Hadi hari chapa. Eh. Hadi.
abantu mwiriwe ese wo kuba wicaye ejo agacurama njya witwa ndashaka kosa wowe umeze nk'agacurama abana se n'abantu bashaka iki cyane eh naje kuri gahunda murayifite mwe cyane aka mucambere imwe Ukabona ki ubu ndi gukiki ngewe. Nta ni cupa rya byari bibi. Dore sarimo akayi nirinda. Umuntu anje se ndumwana ukirya mandazi ni cyane. Ahe. Nago ari imigitoki wararira ho. Dore ntwa ntese umutse ndakoye. We. Utunja kumbujyamo. Akubone. Uyu mukobwa wawe. Ay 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 ay. Si mwiza. None wowe muraduca n'amafaranga. Bari, nzanze mwere. Fone ya jana kuri mchumba ya uze ya mushire kuri tiko kwa yashireho yashireho ndashireho enda yibo cena yibo nyime kare cyane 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 n'acyo cyane akubizi naringa rutahubwo ndakubona uwanga ko dukora imi umva tujyana umubwira kandi mwana eh uvuga ne dace